we uburyo ndabona amaso saya ndabona mbazi ugahura n'umugabo wawe mubyaranye kandi ako nta ntunkuzira twiganye musa ari umwana wawe muwe cyangwa umugore taka kana ko gasa na kamwe kanjye ka kabiri we kandi niko nawe umubiri wawe watangiye kuwangiza ubwonko bwashize utangiye kunywa imiti y'indera umubiri gusigasira ikintu wagezeho banza usigasire umubiri usigasira umubiri ntabwo ari ukwitobagura biriya bintu bitobagura uri kuwangiza ibiriya bintu bitobagura usundi uriya muntu ugutobagura ni umudogiteri ubifitemo microscope ku buryo abanza gupima ahantu akareba ko hatoborwa undi bagutoboye bagendeye kuki uyu mubiri ntiwagenewe gutobagurwa nshuti yanjye cyakoze habaye impamvu ituma bagusatura bakagukuramo umwana sava ibyo bindi bijya kwitobaguza ugasanga umuntu yatobaguritse ahantu hose no mu mukondo nahe hose uri kwangiza umubiri arwara kanseri. Turabasuhuje inshuti tubana hano umunsi ku wundi kuri Eva Mama Lionel. Wowe wakoze subscribe Imana iguhe umugisha nawe utarayikora ntibibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana na mahitamo meza cyane. Reka tukwihanganishe wowe uri mu buzima butameze neza, hari igihe ushobora kuba urwaje, hari igihe ushobora kuba utarabona urubyaro, hari igihe ushobora kuba uri umushomeri, donc uri mu bihe bibi. Niba uri mu bihe bibi wihangane ukomere, nta gushidikanya. Bibiliya iravuga ngo Imana ni data wa twese mwiza uhoraho. Kandi namenye ibanga ko burya ngo isengesho ryihuta, kugira ngo ryihute Imana ihite ryumva direct. Nukuba warikoze ari kuri mu ijambo rivuga ngo Imana ni data wa twese. Hanyuma niba bitameze neza rero reka tukwibutse ko Imana ari data wa twese. Haleluya. Mu bantu Imana yabyaye nawe urimo, mu bantu Imana yagirira neza urimo, mu bantu Imana ifitiye umutima w'urukundo n'imbabazi nyinshi zirenze n'ubwenge bwawe nawe urimo. Niba bitameze neza wihangane ukomere, ejo bizagenda neza. Abanyarwanda nibo babivuga ngo buracya bugacyana yandi, n'abarundi nuko. Hanyuma rero kubizera Bibiliya aho ibishimangira neza ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro, ariko kuko Imana ari umutunzi wa byose bugacya mu gitondo impundu zikavuga. Hanyuma ikindi nasanze, ariko reka tubanze twakire Mama Eva Mama Lionel. Namahoro? Namahoro cyane. Umeze neza? Meze neza cyane. Ako muri minsi uri kwambara neza ku buryo ni ibintu Imana yari yarakubwiye? Ni ibintu twarabikoreye. Kandi ni na kwa kundi Imana ibaranaguhaye no kwambara bikagaragara. Hari umuntu urya ntibigaragare se ko atabyibuka. Hari n'umuntu wambara ntibigaragare se kutabera. Ibi rero ni ibintu Imana yatubwiye, niyo twambaye uwo twari dusangamo. Yego. Bagira ngo twaguze undi. Kubera kuri kwambara mu buryo Imana yavuze. Eka? Nukuri pare giye kubita makusanga ngo udaheruka kwambara bataguze undi we. Ni ibintu Imana yakoze turayishimiye. Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi tugiye kuganiriza abantu badukurikiye. Kandi mwa bantu mwe ntimukajye mutekereza ibintu kundi. Iki kiganiro tuba dukoze hano ni wowe kigenewe. Ugeze kuri uyu munota turi kucyumva, wakwiriye kucyumva ukagikonsoma nyine kuko ni cyawe. Hanyuma iyo ikiganiro kikugiriye umumaro, ibaza abantu mushobora kuba muganira, abo wari kuzabangamira kubera ko wenda utaganirijwe ibi bintu. Reba wenda mu rugo iwawe ibintu byapfuye kubera wenda bitagendanaga neza kubera ko utari warumvishe iki kiganiro. Uramutse ucyoherereje mugenzi wawe, reba urwo ruhererekane rw'abantu cyagirira umumaro. Ni umusada mwiza waba uduhaye nawe wihaye, ndetse no mu bwami bw'Imana usharinze iki kiganiro. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri topic ivuga ngo kurinda cyangwa se gusigasira ibyo wagezeho. Hari igihe umuntu ubundi ngo abakire buriya bagira ngo amahame avuga ngo gushaka amafaranga wenda kubona amafaranga si cyo gikomeye, ahubwo kuyagumana. Yego, akagumya ntajye hasi akakomeza akayagumana. Buriya ngo nicyo kigoye. Kubona amafaranga byakoroha, ariko kuyarinda nicyo gikomeye.
n'abanyarwanda ba kera baravugaga ngo ubwiza bw'umukobwa bushobora kumugeza ibwami ariko ubwenge bukahamutinza. Hanyuma rero tugiye kuganira kuri iyo topic. Ubundi Mama Lionel, kurinda cyangwa gusigasira ibyo umuntu yagezeho ubyumva gute? Murakoze. Ariko urambajije mpita numva turi buhere no kuri uyu mubiri wacu twambaye. Yego. Sinari nateguye kubivuga ariko bihise biza mbere. Uyu mubiri washidutse ufite. Yego. Uyu wambaye. Niho duhereyeho. Reka tuba ariho duheraho. Iyi ngoro y'Imana. Kuko biraba ngo umubiri ni urusengero rw'Uwiteka. Umwuka. Uyu mubiri washidutse Imana iguhaye. Tubanze tuba ariho duheraho dusigasira. Nimba koko wemera ko ari urusengero rw'Uwiteka. Nimba wemera ko n'izo note wazibona ufite umubiri. Kugira ngo ujya kuzikorera nuko amagara ari mazima. Ari mazima. Iyo byanze kaba kabaye. Uzi ko ari abantu batazi gusigasira umubiri. Urumva gusigasira ibyo wagezeho cyangwa se gusigasira amateka yawe wagezeho. N'uyu mubiri Imana yakugejejeho. Kuko nta n'ibintu wigezaho. Ibintu byose tugiye kwiga hano uburyo wabisigasira siwe wabyihaye. Ni Imana yabikugejejeho. None ibi bintu yaguhaye kugira ngo bisigasire bikugeze ku bindi cyangwa bikugezaho umuntu nawe yabyiga. Abantu badukurikiye bemere ko uyu mubiri iyo utawusigasiye nawo ugucika cyane. Abasirimu bafite uburyo buri mwaka ajya kwikoresha ikizamini umubiri wose akareba uko ahagaze, kugeza no ku bihaha no ku nzara, nimba inzara zitazakuka, kugeza no ku menyo bakareba. Bagakora checking bareba ko hari ahantu arwaye. Yego. Akoze nanjye kera rimwe nigeze kubikora. Wigeze kujya gukoresha check up? Nigeze kubikoresha. Reka. Basanga mfite ku mwijima hariho ikinure. Ariko n'umundi namvaga ko mondange atari sawa. Itabama imiti inahenze cyane. Itakivaho ndabyumva ko ntuyikintu nari nikoreye. Birya ibintu biba ari byo. Nibyo. Byaba ari byo gusiga uyu mubiri kuwusigasira. Nkagaya rero abantu bawushenya bakoresheje za nzoga za turuwasa n'iza senyeza. Zirabica. Gusigasira umubiri wagezeho ni ukuwurinda kugeza ubwo uyu mubiri. Ubundi ama etaje bari kubaka n'amamodoka n'ubu n'izi nganda barabiterwa no ku mubiri uri muzima. Amba rega umubiri harimo n'igice cy'umubiri wawe. Harimo n'igice umubiri harimo n'igice cy'ubwonko, harimo amaso. Ntabwo umubiri ari uruhu gusa turi kuvuga. Ubundi gusigasira ibyo wagezeho tubanze dusigasira umubiri. Kuko ibyo bintu byose ngo nagiye ngo Dar es Salaam, ngo nagiye Mombasa, ngo matungo yanjye ngo igeze aha, ngo byageze muri Duwani, byageze kubera ko umubiri ari muzima. Wakagombye kuba uryamye no mu Buhinde cyane. Ariko turaza gusanga n'uburyo umuntu ashobora kugera aho aryama mu mabombone ari we wanze gusigasira umubiri, ari we wabiteye. Yego. Iyo usambana umubiri wari kuwangiza, dore ko basigaye bagenda nta na protection yarwara sida, ngo ni indwara nk'izindi zose ngo sida. Ngo sida yica, ngo akagabo yisuzugure niko umuntu ndayimwerutse kumbwira. Ngo sida yica abakene. Rega. Weca n'utugabo usuzuguye tw'utubwa turaho. Ariko ufite ibisupu yihaka. Abantu barasaze. Urumva ni ukudasigasira uyu mubiri wawe nimba ari urusengero rw'Imana. Ibaza ikintu Imana ivuga ahora. Iranawufuhira. Ndashaka no kubwira aba bantu birwa bangiza umubiri. Imana izabahana. Uyu mubiri wirwa wangiza unywa ibitabi, ibimogi, bisigara, wirirwa wangiza unywa ibiyoga. Uzi ko hari inzoga nabonye banywa basuka ko kwisima igahita ihinduka umweru yari umutuku. Subwo nk'iyo nzoga igeze mu mubiri. Igifu ubwoya ntibushobora guhita bupfuka bwariho. Uzi ko mu bintu Imana izahanira aba bantu izabaza n'uyu mubiri yaguhaye. Urimo. Bese nimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka.
uri muri mwe. none uzi ko mu bintu abantu bagiye kubazwa uyu mubiri yaguhaye urimo wica kabiri ukaba urimo unawifashisha wiciye abandi, ntabyo Imana izabikubaza. uriyishe uri kwica n'abandi. ahangaha kari akanyuzemo kugira ngo mukunde n'imibiri yanyu muyikunde. Ariko se buriya mama rero tutararengaho, hari ukuntu hari abantu hano hanze nabo bayikora ukundi bitandukanye n'uko uyivuze, akayitobora bagacamo amadirishya na porotayi. Gukunda umubiri mvuze, ugaburire neza, yego, ibi byongera imisokororo, byongera amaraso, urye neza. Abakene bagiye guhita bavuga bati abatabifite nuko bifite, ahubwo buriya abakene bakatuvangire. Oya, ahubwo abakene turabigisha uburyo mu bukene wanarya neza. Dodo hari aho bisaba kujya kuzigura. Nitutangiye kurwara ahubwo se tubereye abakire hari umukene urwara. Si ngibyo izo dodo ziri mu rutoki, nimvuga turadushyimbo, ako gatoki uciye ako kanya, cyo kijumba kirimo intungamubiri, izo ntagarasoryo ziri mu rutoki, mujye murya intagarasoryo zituma utarwara diabete. Njye mbigisha n'akantu k'ubwenge. Hari abantu bagira ngo kurya neza ni ukurya amavuta menshi, ntabwo ari ukurya amafiriti ndugu yangu, ahubwo aba bayafite ngiye kubigisha uburyo basigasira imibiri. Mureke amafiriti, mureke ibyo bintu byo kurya mayoneze, ntimunakora siporo, murapfa vuba, murishifana vuba, imigongo iraturagurika vuba, barakwambika bande z'umugongo vuba. Bashyizeho n'amatariki yo kujya mu gukora siporo nko kubaforusa. Wowe ubwawe byitekerereze. Mu mujyi wa Kigali imihanda yo ibifunze, kuki si utabyitegurira uvuga uti ndajya muri siporo? Hari amadini avuga ko siporo ari cyabo, sindi kumwe nabo. Kareka abo nabo sindi kumwe nabo, batazi gusigasira imibiri yabo. Ndibakibaho. Jya muri siporo, nubona ko hari n'ibirwara wakira muri sauna ugeyo. Ariko abadamu ni mujya muri sauna mwebwe mujye munitondara akantu ushaka no kubabwira k'ubwenge. Ni mujya muri sauna abadamu munkurikiye muri aha, mujye mukora protection y'amabere yanyu. Ca muri farumasi baguha kabande cyangwa gasparadarambuza uko nkita, womeka ku moko z'ibere kugira ngo ujye muri sauna uproteje amabere, kuko muri kurwara amakanseri muri iyi minsi aturutse mu masauna. Imoko y'ibere ni akantu koroshye kandi cyane nkamwe mwonkeje, uriya mu mwuka ushyushye winjira vuba bigoye, ukaba wakwinjiza indwara z'amakanseri. Proteja inyonyo yawe kugira ngo ujye muri sauna uvemo utajya Roi Faisal. Ayo bari amagambo y'ubwenge mwa mukwiye no kwishyura, kuko aya nta badogiteri bapfa kuyababwira, kuko urayishyura muri consultation. Ubwo mba nkubwiye ijambo ry'ubwenge. Mu minsi mike ngo mu rwa amabere, ngo amabere aranyishe, aya mabere yarayatwitse, aroroshye, n'akantu koroshye, aroroha kuri uyabona. Ya protege twibere ku buryo ya protege umubiri wawe ukawusigasira, kuko Imana arawuguhaye. Uzajya no mu gitaka uhari bavuga ati uzabora wana, uzabora, ariko igihe kigeze ese kuboza igihe kitaragera. Hari abantu barimo bapfa detaye, ukuguru kurapfuye, ejo apfuye ugutwi, ejo apfuye izuru ntihanukirwa, ejo apfuye ubwonko. Hari abantu bazapfa n'ubundi ibipande byabo amaze imyaka 10 apfuye. Nukuri yapfuye kera, haburaga agatima gacika. Si byiza ko uzajya no kwa naho hepfi kuzimu kugutabika, warapfuye kera, waracumujwe n'umubiri utafashe neza. Upfa yarihaza avuga ati byari byaratinze. Yego, anabisaba Imana ati njyana sindushya abantu. Kandi twakubwiye kera wanga kumva, gusigasira icyo wagezeho wanga kumva. Twakubwiye kureka inzoga. Inzoga nta nzoga zikiriho, abanywa b'inzoga mu bimenye inzoga ziheruka ku ngoma yacu, niho hareruka inzoga nzima. Naho izi nzoga muri kunywa zikorerwa hiryo za Truwasa na Desa, hari n'izo banywa ngo ntongere kujya muri dushe, wakwikoza amazi ukumva urapfuye. Niyo mpamvu usanga abantu benshi banuka, gaca ku muntu ukagira ngo nagasamunyiga, maze umwaka toga. Iyo se yoze bigenda gute? Iyo yoze ngo amazi aramurya mera nabi, igutegeka kutongera koga. Izo nzoga zirahari. Iza muri two tuntu hirya aho ngaho. Oya, ngo hari yitwa ngo cunga umuntu, ngo hari n'iyitwa yewe muntu. Yewe muntu. Mbese ku buryo
azi kumuha ikintu we uburyo ndabona amaso saya ndabona mbazi ugahura n'umugabo wawe mubyaranye kandi ako nta ntunkuzira twiganye musa ari umwana wawe muwe cyangwa umugore taka kana ko gasa na kamwe kanjye ka kabiri we kandi niko nawe umubiri wawe watangiye kuwangiza ubwonko bwashize utangiye kunywa imiti y'indera umubiri gusigasira ikintu wagezeho banza usigasire umubiri usigasira umubiri ntabwo ari ukwitobagura biriya bintu bitobagura uri kuwangiza ibiriya bintu bitobagura usundi uriya muntu ugutobagura ni umudogiteri ubifitemo mikorosikopi ku buryo abanza gupima ahantu akareba ko hatoborwa undi bagutoboye bagendeye kuki uyu mubiri ntiwagenewe gutobagurwa nshuti yanjye cyakoze habaye impamvu ituma bagusatura bakagukuramo umwana sava ibyo bindi bijya kwitobaguza ugasanga umuntu yatobaguritse ahantu hose no mu mukondo nahe hose uri kwangiza umubiri urarwara kanseri mu minsi mike urapfa binasa nabi wikwangiza umubiri wikwangiza umubiri wawe n'urusengero wikwiyangiza umubiri ejo utitangaho amafaranga wubahe rwose hari n'abajya kugira ibyo bikuzo nk'uwifitiye ibere ringana nk'akadobo kawamo ubu ngo haje abaganga bo muri shirije ukubita amafaranga atari na make bakarigabanya bakagira icyo banaboraho bagashyira muri puberi bakaryegeranya ngo urashaka kugira amabere nk'ay'inkomo byaye karindwi hano uri kwica umubiri barahari nino ngo barahageze hano uri kwica umubiri nino barahageze bari kwibagisha ibintu ngo bituma batera neza mu minsi mike bati ari mu Buhinde yarwaye kanseri bivuye ku sigasira icyo wagezeho uyu mubiri Imana yaguhaye nta n'igishoro nicyo gishoro kibanze ufite nta n'igishoro utanzeho uyu mubiri ufite niwe uzatuma ibi bintu turi kugusabira ku Mana uzabigira ubwonko nibutekereza neza uzakomera kandi ntazagira umuntu ugukanga ngo ntuzakira uzakira uracyari muto uzakora ubigereho ubwonko bwawe nimba ari buzima butekereza neza busigasire bugumye butekereze neza shake n'abaganga babyize baguhe ibintu byo kurya bituma servo y'ubwonko bwawe kumera neza gende na harugure sezame yonyine ituma servo y'ubwonko kumera bon buriya uhora utekereza neza n'ibindi nzabigisha gake gake ye hano migisha ijambo ry'Imana n'ibijyanye naryo ayo masomo yandi wenda tuzajya tunyuzamo gatoya mu gihe twateguye ikigisho nk'iki umubiri wawe umenye ngo ese kuki ndyama saa sita z'ijoro ko ari isaha yo kubyuka ugiye kuryama hari abantu batajya baryama amaze nk'imyaka 2 ataryama ajya mu buriri agiye kubyuka ubwo se gute se ndabisobanura musigasire imibiri yanyu ndogo yangu ubu abahanga bari kuvuga ko diabete abantu bari kurwara itari kuva ku isukari nyinshi itari kuva ku biro byinshi iri kuva ku munaniro w'ubwonko abantu barimo barajya kuryama saa sita z'ijoro zirenga gusubira hejuru zira n'isaha zo kubyuka uba wageze ku wundi munsi kandi hari amasaha umubiri ugomba kuba uruhutse byibuze amasaha 7 ukabura ruhutse neza injira mu buriri bwawe saa 3 hanyuma bavuga bati ko twebwe dukora se ijoro nimba ukora ijoro ntacyo bihinduranye amanywa uryame icyo dushaka nuko uruhuka umunaniro w'ubwonko hanyuma rero mushaka gukira imburagihe murapfa imburagihe hari abantu bashaka gukira imburagihe agashaka nk'abantu bari burayi akavuga ati giyewe ndakora amasaha menshi kugira ngo ngwize uragwiza ariko ntabyo uzaruhira urayagwiza nurangiza uje kwivurisha kandi wagakwiye gusigasira umubiri mu rwego uzasaza na fresheri uzasaza utanze amagara uzasaza uvuga uti Mana wampaye ubwenge bwo gusigasira umubiri wawe sigasira umubiri umenye imirire ibintu abantu bibaye byo kurya mu gitondo saa 6 na nijoro we ukarya ugahita uryama ujyana nko gufata igifuka ugafungiramo ibintu ugapfundikira ukegeka hariya ubwo ugiye kuryama uriye ngo bimare iki burya nta makosa mabi cyane icya mbere urota nabi ubwonko burananiwe urarara ushikagurika usinzira ibitotsi biryoshye ugiye kurara urwana n'ibiryo ko nejo wariye
tusibye ko nzahamagara babyize kundusha ariko ubundi 10:00 nibwo ukwiye kurya akantu nako katari buremere mu nda. Urabona arajya no kuryama akarya ifiriti, umuceri, igisane cyuzuye, karwana nacyo akarenzaho icyayi cy'amata, ku buryo no kujya guhindukira bisaba ko banza akicara agahindukira nk'umuntu utwite. Usanga aba bagabo bazanye inda zirenga ku mikandara, ukabona afunze umukandara indi irenze hejuru. Ibaze se umukandara yambaye ni umukara gatukura, suriya byara bamubaze se ko ari umugabo abyara. Iyi mibiri Imana yabahaye muyisigasire, muyisigasire, mumenye ubwenge, ugasanga umuntu umugabo yicaye kuri moto irenda guturika, umugabo arangana se uyazize ntabyara ngo arya insombe, nta gikomanywa. Ibi brushete n'ibibyari byokeje ibihene wimangiza wirohamo bituma upfa udakitaruye umwuzukuru n'umwuzukuru wakoze ku buryo kw'ibiryo uzarya mpaka byibuze ukazafa uteruye n'umwuzukuru mu biganza. Uzafe nta mwuzukuru uteruye hejuru kutafata umubiri wawe neza, gusigasira icyo wagezeho. Mana nyagasani ndavuga nanjye nk'akabi urumva kweri. Ubu hari umuntu ushaka kumara icyumweru ataranywa amazi, ngo ataranywa amazi cyane, ngo amazi ngo atera inzoka. Kera aho iwacu baranaduhishaga, mama ajyaga yaduhisha mwana. Genza umuntu rwose ugeze iki gihe ataranywa amazi ngo atera inzoka, ngo amazi ngo nayinka ngo nay'umuhoro, ngo bakoresha batyaza umuhoro. Kandi uyu muntu ntazi ko kuva ku ino ry'igikumwe afite kuzamuka ukagera hano ku mutwe, buri rugingo rukeneye amazi. Yarangiza akajya mu masengesho. Nibi bintu abarakora mwigira byo kwica imibiri yanyu ngo mujye mu masengesho iminsi ngo 30-40 utarya. Ibi ngibi Imana izanabicira mu masengesho. Zabwita imibiri nabahaye si iki, muri kunyicira imibiri, muri kunyicira imibiri. Noneho banavamo kubera ikibazo cyo kuyoborwa n'abantu batanize iby'imirire. Ubwo ngo basoje amasengesho y'iminsi 10 batetse amafiriti, miceri, ntibazi n'utuntu tworoshye, ntazi kubanza ngo asasira rye ako kamasedowane, ntazi kubanza kumenya ngo narya ibiboga bivanze n'ibitoki, ibintu byoroshye kandi ndye duke. Uziko ushaka kurya ugahita upfa. Ibi bintu mwirirwa mwica imibiri ngo mu masengesho y'iminsi 30 muyavamo ngo 40, mbega musigaye musenga nk'abarangi. Nibo basenga cyane, nibo basenga iminsi myinshi, ugasanga nta kindi kivuye muretse kuzunguza imitwe, nicyo kivamo ukaraga imitwe karakanyuzemo. Hanyuma ntabwo nibasiye abantu, n'urugero yego. Hanyuma ugiye gufata iminsi, kandi nanababwira hari n'imyaka ugezamo kabutemera no kwereza ubusa, cyo muzanakimenya. Hari imyaka ugeramo kikaba kizira kwiriza ubusa, ureka abanyamadini bakubwira ngo ni intege nke wagiyemo. Ushobora kwiriza ubusa isukari gashiramo intumbi bakayibona hariya, ukajya muri morgue bakagushyingura. Iyo myaka naho tuzayibabwira ubutemereye kwiriza ubusa. Niyo mpamvu Uwiteka bwiye Gideon ngo genda uko imbaraga zawe zingana. Niyo mpamvu naho mavuze ngo ivomera amazi azabe ahagije mu gihe cyo kugera mu myaka utiriza ubusa. Ubu mu myaka yanjye 18, 20, 40 ngahe giye namaraga iminsi 30 nywa amazi gusa ntarya ndi gusenga. Ariko ubu ngubu sinayisengana, nibahita banshyiramo amabombone cyane akanyongerera umwuka n'amaserumu. Nibyo ibi ni ibintu umenya ngo uyu mubiri wanjye mu myaka ngezemo. Myaka ugeramo ukamenya ngo aha ngaha ntegetswe kurya ibyokeje bitewe n'imyaka, ukarya ibyokeje, ukarya mbega gusigasira umubiri wawe mu rwego unawusiga n'amavuta meza. Turashimira leta y'u Rwanda cizi ikabutinde ngo ni mukorogo, yari ye kuma umukororombya neza ari amavuta ni mabi we. None hari umuntu warebaga kavuga uti se hano kuntu ubundi aragutukuza handi, ariko aha harananiranye, haravuze hati mumindeho gake kabisa inda gake. Aha twe ntidutukura, tukuza handi twe ntidutukura. Rero gasanga umuntu ameze nk'umufana wa Mukura, niyo yambara umuhondo n'umukara. Kibaze hano ko ari umuhondo, hano hakaba umukara, hano hakaba imikororombya, aha hakaba haraje amagaragambya. Uyu mubiri wishuza ubazwa n'urusengero rw'Imana. Ejo urarwara kanseri y'uruhu, Imana ikubwira iti mwana w'umuntu
nakweretse icyiza icyo ari cyo, Cyari cyo. nakugize uruzabibu rwiza, umubyare, none umubiri wawe urawishe, uruhu urarwishe. Hari abantu barwaye indwara zitewe no gufata imibiri yabo nabi, anywa ibiyoga ntarye, ntanywa amata, ahubwo mwagiye munywa amata. Oya, ikindi ahubwo n'imirire mu rugo, uzi ko hari abantu bagaburira abana mayoneze mugani n'amafiriti, ukajya kumva n'ibiji n'amayawurute gusa nganda byuzuyemo, kandi ufite blender hariya wagura imbuto ukamusera ji cyane, ufite inshyushyu, ufite cyangwa ikivugutaho wagira gutyo ukakora yawurute. Yawurute umuntu arayikorera batashyizemo biriya biproduit. Yego, yawurute urayikorera, usika imbuto ugashyiramo ikivuguto ukavanga, yawurute ukaba urayikoze. Ibintu mwipfa mushiruka ubute, mwipfa mwikwiyica. Mba nzigisha abantu kurya, ntabwo ibiryo byose barya amavuta, ntabwo ibintu, hari amavuta yagenewe kuribwa no gushyira mu modoka, none uri kurya girisi. mureke kurya girisi. uyu mubiri Imana yabahaye muwusigasire, nicyo gishoro ufite kizakugeza ku ma etaje, ku mamodoka, ku makampani, ku nganda. Iki nicyo gishoro ufite, usigasire, kandi usigasire mu rwego nawe uvuga ubutumwa. Umuntu nakureba ntakwibazeho, yego, ntakwibazeho, bavuge se uriya muntu biti, mu rwego umubiri utagira ugusha, karakanyuzemo k'umubiri. Mu gusigasira rero reka twambuke tujye mu gusigasira amateka, ariko no gusigasira ibyo wagezeho, kanaho tunyuremo gake. Yego, asanga umuntu w'umudamu, umugabo amuguriye telefone nk'iya smartphone. Ubu ni telefone amuguriye, yego, indi telefone ashobora no kwimarana imyaka 5, ariko mu mezi 8 ugasanga wa mugore ayitegeje abana, ucira inkonda ari guciramo kamba, uri muri game ujye ubibona, uyikubita hasi. Isi ugusigasiye telefone ugezeho ku buryo uko buri mezi 3 bajye bakugura telefone, uyitwaye mu isakoshi barayibye, ushyize mu mufuka. Ikintu Imana iguhaye ntuzi kugisigasira. Ibintu abantu badukurikiye bajya babibona koko, mujya mubibona kweri. Ikintu Imana iguhaye, umugisha Imana iguhaye ntusigasire. Imana iguha akamaro. Twara abantu bari kuyisengera, ceceka, uza abantu bareba telefone nk'iyi, umva wengiye mu cyaro ndayihisha, kuko arakireba ati Yesu we, iki kintu we, none kugisigasira. Aya mafaranga aguzwe telefone ni menshi, ugiye gutuma hagurwa indi. Aya yaragiye kugurwa indi, yavamo amabati ukubaka ukava. Uya yanafasha n'umuntu babaye, yakwishyura minerivare. Ariko kubera ko utazi gusigasira ibyo wagezeho, niyo mpamvu uzabona abantu bahora muri mwe, bahoraho bahora muri gukuramo, bahoraho. Ikindi ugasanga umuntu Imana imuha akamodoka, yego, arabizi ko ari kagufi, ugiye kukajyana mu misozi ijyamo amajipe, ngo mugiye mu butayu gusenga, ngo urabona ngo Yesu ngo nawe arabizi, ukajya guhindura Yesu umukanishi, namupfobye umugira umukanishi ngo agenda akanisha imodoka yawe. Ibyo bintu birakorwa, nukuri umuntu akavuga ati ntacyo, ni Imana izazana indi tuyikube, ukagenda ugihonda moteri hasi piku wayikoresheje ibyo kidashoboye kamodoka kawe, ejo yapfa wasubira ku igare cyangwa moto ngo nimunyirukanira inyatsi. Nta nyatsi hari, ahubwo wabuze ubwenge bwo gusigasira ibintu wagezeho. Wagezeho urugo, reba ibintu maze kugeraho. Reka ubwo nabangiye kubwira abadamu, ibintu mwagezeho mu rwego rwo kubisigasira nabyo birabananiye. Ku munsi umena amatasi 5, ejo ukamena idongo 3. Niyo mpamvu mujya no gukoresha amamezo de passage, bati muzana amafaranga akose, turabazi ntimuzi gusigasira ibintu cyane. Teremusi ku munsi ameneka 3, mbega ibintu, inzu ku munsi birashwanyagurika, abana nibigira ku bikuta by'inzu. Niyo mpamvu nta n'umuntu bagihinza afite abana, abana bigira ku bikuta by'inzu y'abandi. Mbega gusigasira ikintu wagezeho ni ingenzi mu buzima. Reka tugende noneho mu gusigasira n'amateka. Hari abantu bubatse amateka imyaka 2, ayasenya iminota 5. Gute? Ni ukuvuga ngo izina kuryubaka biragora,
kwirinda kutarira ubu ntubona nkanjye revo ngezeho Mhm. nshobora kubwirirwa mfite amafaranga make ajyanye no kurira ahantu haciriritse nkabwirirwa kubera umuntu wahambona hari umudamu mugenzi wanjye ushobora kugenda yirira ikigori mu nzira ariko jye na bombo sinyemerewe hari amateka mfite yego ushobora kwicisha bombo hari uwuriwe hari uwo ndiwe ushobora kubaka amateka mu buzima buriya Yosefu habuze gato ngo amateka apfire mu cyumba cy'umugore yubatse amateka ye kandi koko yari kuba apfuye amateka yubaka igihe kinini ariko kidogo agapfa mu munota umwe kabera huye kandi arasibangana nta n'uyavuga cyane kamwe wakoze gahita kangiza ibintu byiza wakoze wabonye ko hari abantu bakunda kwibasira Dawidi kandi ndanabihanije abantu bahora bibasira musaza wanjye Dawidi Dawidi yishe intare yica idubu yica Goliyati yego Dawidi ajya i Rama kwihishayo iteka muhera finali yo kubona umuyobozi yego ariko ugasanga umuntu yanze kuvuga ayo mateka ye yatinze kuri Mukawuriya yasambanije nuko abasambanije Mukawuriya afashe amasaha 10 yo kuvuga ku cyaha yakoze yego amateka yanditse aribagiranye karakanyuzemo aya mateka Yosefu yubatse akajya i Dotani abashyiriye ibyo kurya bagashaka kumwica ari impuhwe abagiriye aya mateka Yosefu yubatse akarota inzozi imiba akarota inyenyeri aya mateka mu mwuka ubundi hari amateka twubaka ubundi hari n'amateka twubatse ataragaragara ubu twe tugenda na dokima dufite karaseri yuzuyemo amateka y'ibyo tuzakora yego reka nsobanura amateka twubaka atuma tunabaho kandi atarajya kuri tutararonshinga yego Ezekiya umunsi bamuha mitasiyo y'uko apfuye bati raga yaravuze ati ibyo nakoze byo kubaka nginyundo reka mbireka hari amateka nubatse ntarashyira kuri tere nzashyira amazi mu gihugu nta wundi muntu urabivumbura igihugu gikeneye amazi ndapfana aya mateka Imana ibwira umuhanuzi iti subirayo cyo yakoze burya sinyitinda ndatinda ambwiye ikintu azakora kandi nsanze nta wundi muntu uragitekereza subirayo mubwire ngo kukubaho ko nkongeye imyaka 15 yo kubaho ariko nawe nyuma amateka ye ayasoza nabi tuzabiganiraho kamvuga icyo naramutse Yosefu muri we harimo amateka akomeye yuko azayobora yego azaba umuntu kazi umugore ashaka kuyica yitwaje uburanga bwe ashaka kumwicira amateka yitwaje icyaricyo yego dore ko ibyo bari byo bijya bitwicira amateka bantu mufite amateka musigasira amateka hanze aha hari abatipe bashaka kuyarangiza bitwaje za YouTube amanywa nijoro bitwaje kamera na mikoro ndubeshye pe hanyuma rero ako nako kabara kanyuzamo ariko kiba ari kinini cyavura indwara 3 rero Yosefu arangije ati icyo uricyo kirakaze yego ariko nanjye hari icyo ndicyo kidakara uyu munsi ariko kizakara yego haleluya amen ntabwo turyamana umugore abona ashobora kuba ajomwe asigarana ikimenyetso cy'umwitero we cyo kumubambisha Yosefu ajya muri gereza yego ariko amateka barinjirana ndakubwira ko aya mateka nuyubaka neza nuzagerageza kuyarwanya yitwaje icyo aricyo aya mateka keretse ari wowe uyisenyeye nta muntu wagusenyera amateka niyo yateka ibuye rigahinduka potaje amateka wubatse ni wowe wayisenya niwe wabigiraho uruhare ku giti cyawe cyo kuyisenyera ko nta muntu wagusenyera amateka abasha kuyaparika ntarenga aho ageze ariko kuyasenya ntashobora utarabigizemo uruhare Yosefu yageze muri gereza aravuga ati uko biri kose mfunganywa amateka
ndarota kandi nkagira iyo kurotora itazwi Mm. ariko igiye kumenyekanira Yego. nibwo yatangiye kurotora umwe aramurotorera ati dore ugiye ibwami nuhagera uzanyibuke wibuka ahantu nsize Mm. uzamvana muri ino nzu. Yego. ahageze ntiyamwibuka ariko ya mateka agumye kugenda asigasira ibwami barota inzozi baramuzamura ajya kuzisobanura agenda agiye ntiyagarutse. Mm. yagiye ntiyagarutse Bihuriramo. bibihuriramo bati wowe nta wundi muntu twabona ufite amakonegisiyo Mm. yo gukemura ibibazo Mm. icara uyobore. arangije ajya kuyobora ayoborana n'abamusuzuguye amateka arazamuka. ikintu cyitwa ndugu yangu umuntu nk'uri ikintu cyitwa gusigasira amateka wanditse. Mm. tubona Yobu kugira ngo atinyuke avuga ati mada namwe inshuti zanjye sinzikuraho kuba inyangamugayo Mm. gukiranuka kwanjye ndagukomeje. hari ijambo yavuze mpora nifuriza abarokore cyane cyane bavuga butumwa Yego. ngo nzajya ngenda ntacyo umutima unshinja nkiri. Mm. hari abantu bagendana imitima ibashinja ibyaha Amanywa nijoro. mbega amanywa nijoro igitima kiba kiri muri pa nubwo iyo modoka uyifite niyo wasambaniye nubwo watanze ituro ry'ishimwe pa nubwo uvuze ko iyo telefone ari Imana yiguha ariko nubwo uvuze ko naguhaye perimi sijye nayiguhaye niyo washuguritse hari abantu bahorana igitima kidiha. nubwo uri kwimahoroniza urimo utera ikorasi ngo nimumvugire ngo Imana ariko waraye usambanye n'umugabo wa runaka icyo gitenge ntabwo urakishyura waramwambuye nyiracyo uyu muntu uramwanga nubwo muririmbana mwicaranye muri korari hari abantu bahorana ikintu cy'ikidodo mu mutima akarepeta kidodora agatanga igaburo kidodora akaririmba kidodora akavuga ubutumwa kidodora niyo aryamye kiba kidodora no mu gatimba kidodora n'umuntu wambara agatimba agasezerana n'umuntu ko kidodora nubwo musezeranye uramubeshya warawusambanye na wa wundi muhora kidodora ukakinjira no kidodora kaya ndirimba ati kiradodora. nukuri ari abantu bagendana ikidodo bitewe n'ibyaha by'ibigugu. amateka yawe yari meza yari no kuzakugeza ahantu iwanyu batakugejeje. Yego. ariko kuyasigasira ngo akugeze ku nzozi zawe uzaba umwami akuvane mu kuba umuboyi. aya mateka yari kukuvana muri gereza ukajya gusobanura ibwami ariko kubera ko utayasigasiye birangiriye arakatitse. hari abantu amateka yabo akatika ndugu yangu. buriya nka Munoni wubatse amateka mabi niwe musambanyi wa mbere ku isi ukuriye abandi. umuntu wasambanye na mushiki we akirwaza akahinda umuriro akaremba ati ndashaka kurira mu biganza byawe. buriya nawe ni igitangaza. ni ikihe buriya nawe buriya tuma uruhame rw'abagabo twamuca ikesi yavanga. ni ukuri kw'Imana akoze ibara n'inkunguzi y'umugabo sambana na mushiki we yirwaje Munoni kweri ntazagire n'umuntu ubyara umwana ngo amwita Munoni kareka. bivuze iki? amateka ye yarangiriye hehe? hariya. nk'uko ariko hari abantu barangije amateka yabo nabi. ndebera nka kiriya kigabo cyitwa kandi mbega bagira amateka y'uko Uwiteka avugana nabo bagiye gutera aye. bagira amateka y'uko Imana iba muri binyuze muri Yosuwa. bagira amateka y'uko bawe n'umugaba w'ingabo. akana amateka yicishe gusahura ibintu Imana yanababwita ntagire ukora ku cyashinganywe. ndabizi mwese nibwo mukiva mu buretwa bwa Farawo. buri muntu arashaka kwishyura amadeni. buri muntu ndashaka kubibahera rimwe mwese nk'abavamvura ifemba. mpamvu Imana yababujije gukora ku byashinganywe. bari bafite ibibazo. bari bafite amakerede. arababwira ati ntihagire ukora ku cyashinganywe. nibwo bari bakiva mu buretwa bagifite ibikomere by'inzara. ariko Uwiteka aravuga ati yewe ndashaka kubaha byinshi umusozi wose wa Ayi by'igihugu cyose nimwiha gufata agace mukabohoza murahomba igihugu. akana amateka ye ayicisha ibyashinganywe. arangirira aho ngaho yandika amateka mabi yuko yishwe na famiye ye.
ibi bintu byo gusigasira amateka wagezeho yego ni icyigisho gikomeye. Mm. wenda abantu bafite ibiro bike mu bwonko cyabasiga, Mm. ariko umuhanga uri hano aramenya gusigasira amateka yagezeho. uzi kugira ngo ku kazi ufite amateka meza, cya mbere warize revu uriho mu myigire ni sava, Mm. baguhaye biro nziza, Mm. amateka Mm. amateka wicishe gusambanira muri ibyo biro Aronzi Aronzi bigeze gusanga Kicukiro ariko simvuga ikigo icyo ari cyo, noneho basanga rwose mu biro kabaye harakerete yari hafi aho ngaho ngewe ni ugushaka harakerete hafi aho nkahuragura. ewana navuze ndi karabaye pe, umva nk'ayo mateka yicishije icyaha kugeza ubwo amateka yarangiriye ku cyaha. yatashye bikomeye n'umugore birakomera, bari bafite na kredi ewana, mbese bimera nk'ibiguyemo amazi isosi igwamo inshishi neza. ibi ni ukutamenya gusigasira amateka wagezeho. yo bati ngewe nzajya ngenda nta kidodo kugeza ubwo nzapfa, hari amateka mfite na satani yarayamenye ko ndi umukiranutsi. inama iraba y'Imana na satani ko mfite amateka mazima, sinzikuraho kuba inyangamugayo, nzarinda mpfa mfite amateka mazima. murakoze cyane, ni amagambo nagira ngo nganirize abadukurikiye ko bagomba gusigasira ibyo bagezeho, gusigasira amateka bubatse batazasoza. harimo ni muri aya mateka harimo ibintu byinshi, gusigasira abana burya nabyo ni amateka kuko uri ku isi. donc ni ibintu byinshi abantu uko bivuze n'ubwonko bw'abantu hamwe n'umwuka w'Imana uragenda uganiriza abantu barusheho kubidevelopa mu mitwe yabo. gusigasira amateka byo ni sawa. ndiyo ubu se reka ngo urugero tujya twumva indirimbo za Sipiriyani Rugamba, ujya uzumva isi irarwaye we buriya yashoboraga gukora akantu gatoya kagasenyagura biriya bintu ku buryo aba amateka mabi. yigo ariko uyu munsi turayumva tugafashwa. murakoze cyane. muyimamayira burya igira inama mbi kaguteranya n'inshuti. ngo ni Rugamba Sipiriyani. kuri uwo musaza yari akomeye. naho abobo arajya urajya kumva agiye muri studio, ndagukunda nzapfa ejo. yesu nawe ngo ararire azapfa ejo we. ejo kweri niho azapfa. murakoze cyane mwe mwari mudukurikiye mugeze kuri uyu munota. Imana iguha umugisha aho uherereye hose, kandi iki kiganiro twagusabye ngo nubona hari abantu cyagirira umumaro ntiwibagirwe kukiboherereza. ni byiza uraba ufatanije natwe kwamamaza cyangwa se kwagura ubutumwa bwiza bukagera kure, kandi uraba ugize umumaro rwose mu gihe cyawe. hanyuma nakagaruka ngira ngo nimero ya Mama Lionel umuntu uyishaka yayitanga, iri naho ngaho iri ku kiganiro hasi, kandi ni 0783 48 34 88. murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. amen.